Lina Madena niwe mwana wa mbere ku isi wakoze amateka yo kubyara akiri muto, aho yabyaye afite imyaka 5. Ese byagenze gute ngo amubyare? Ese uyu mwana avuka he? Ese yavutse ryari? Ninde wamuteye iyo nda? Ni uwuhe muganga wamufashije kubyara uwo mwana? Uyu munsi tukaba tugiye kumenya byinshi bitandukanye kuri uwo mwana wabyaye afite imyaka 5. Igihe waguteguriye kino cyegeranyo nitwa Jean Paul. Iyi ni Jean Paul TV Show. Kana subscribe, ufungure inzogera, tujye tubana buri munsi, kandi ntiwibagirwe gukanda like. Ngo uhaye ikaze. Ubundi uyu mwana amazina yiswe n'ababyeyi ni Lina Maricel Medina Dujurado. Yavutse mu mwaka w'1933, avukira mu gihugu cya Peru mu ntara ya Castrovillane mu gace ka Tikiropo. Ese umubyara yitwa Tiburero Medina, akaba yari umucuzi w'ifeza. Nyina yitwaga Victoria Rosea. Uyu mwana afite imyaka 5 yaje kugira ubwiyongere bw'inda, bamujyana kwa muganga mu bitaro bya Pisco. Abaganga babanje gutekereza ko arwaye ikibyimba mu nda, ariko bamupimye basanga ari mu kwezi kwa 7 atwite. Umuganga wemeje ko atwite yitwaga Goradoro Rosado. Abantu benshi bumvishije iyo nkuru birabatangaza, bakajya kumusura aho yari mu cyumba cy'abagore benda kubyara. Mu bamusuye twavuga nka sitidiyo yo muri Amerika yakoraga filimi, yaramusuye ije gufata amashusho y'uwo mwana watwise akiri muto. Sitidiyo yo muri Amerika yamusigiye amafaranga y'amadolari 50,000. Hashize ibyumweru 6 nyuma yo kwisuzumisha, ku itariki ya 14 Gicurasi 1939, Medina yibarutse umwana w'umuhungu, bamwita izina ry'umuganga wamubyaje, Gerardo. Uyu mwana yavutse afite ibiro 2 n'amagarama 700. Mu kumubyara uwo mwana Medina byaramugoye, ku buryo mu kumubyara bamubaze bitewe n'uburyo bw'igitsina cye cyari gito. Gerardo yakuze yizera ko Medina ari mushiki we, mbere yo kumenya afite imyaka 10 ko ari nyina. Iminsi yarakomeje, umwana akura neza, ariko mu mwaka w'1979 yitabye Imana afite imyaka 40, azize indwara yo mu magufwa. Ndavuga wa mwana wabyawe n'undi mwana uyu nguyu. Kandi icyo nari nibagiye kukubwira ni uko uyu Medina wabyaye afite imyaka 5, ni uko yaje gushaka umugabo witwaga Raul Jurado. Banabyaranye umwana wa kabiri wa Medina mu 1972. Uyu Medina wabyaye afite imyaka 5 ntiyigeze atangaza ise w'umwana yabyaye afite imyaka 5. Uyu Medina kuva mu mwaka w'2002 yari atuye i Lima. Nubwo ise atabisobanuye neza, abantu bavuga ko Medina yitabye Imana ahohotewe, ubu ngubu akaba yarapfuye. Ngayo nguko iby'uwo mwana wabyaye afite imyaka 5. Akaba ari nako tuganye ku musozi w'iki cyegeranyo. Ejo nzagutegurira icyegeranyo kivuga ku mugabo wibarutse umwana. Njyewe uba waguteguriye bino byegeranyo nitwa Jean Paul. Wibuke gukanda subscribe, ufungure inzogera, tujye tubana buri munsi, kandi ntiwibagirwe gukanda like. Iyi ni Jean Paul TV Show. Bye bye, ndabakunda cyane.